Reka rero twinjire mu rubanza rwa Dani nanone n'umugore we kugeza n'uyu munsi bagiye kongera gusubizanya mu nkiko dore yuko aba bombi uwitwa Dani nanone yemeye gutanga indezo ariko umugore we akavuga yuko uwitwa Dani nanone atari kuyitanga cyane. Ibi rero byaje gutuma umwe muri bo ashyira ibyavuye emoki mu rubanza. Ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa mbere 2024 nibwo batangiye kuburana uwitwa Busandi Morin. Ariko njye urubanza ndarwibuka aho twarukurikiranye mu minsi yashize baraburanye bakavuga bati uzajya ubona ngahe akavuga ati wa muri studio ngo ufite studio ndatinda kanyabwa da nta kazi mfite ibintu by'umuziki ntabyo mfite ntabihari dusomere. Busandi Morin na Ntakirutimana Dani babyaranye umwana w'umuhungu ntari buvuge amazina yego. Umwana avutse ku itariki ya 24 z'ukwezi 29 z'ukwezi kwa 4 2023 afite umwaka. Kuva umwana yavuka yarezwe na nyina wenyine nta nkunga ya se kandi yigeze abona kandi ikenewe umwaka umwe. Iyo Morin Busandi Morin akaba atanze ikirego asaba ko urukiko rwakwemeza ukoreshe Morin kuko hari igihe uvuga Busandi nkumva yuko hari Sandi mpagaze hejuru mbabari ukoresha Morin ariwe Ntakirutimana Dani na Busandi Morin wakoresheje Morin ye akabandikwa mu buryo bw'irangamimerere ndetse hagategekwa indezo y'amafaranga 200,000 by'amafaranga y'u Rwanda ya buri kwezi 200,000 yabatangiye kwiga agategekwa gutanga amafaranga y'ishuri umwana tukiri kuri icyo gika uyu aba bacamanza uyu inteko iburanisha yagiye gufata uyu mwanzuro imaze kumenya amafaranga uyu mugabo yinjiza ntagari umwanzuro bafashe hano Busandi yari ari gutanga ibyo ashaka yifuza ibyo ashaka ari 200,000 we agatanga ngaheza ntayo Busandi komeza na Busandu ngo Busandu Busandu ari buri magira ngo akanyumba ihagaze hari aha ibindi ni bya bindi byongera bikigarukamo agakenewe cyane ariko urubanza ntiruranzurwa baraburanye. Busandi Morin urega yatanze ikirego avuga ko we na Ntakirutimana Dani babyaranye umwana witwa ariya mazina tutavuze ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 4 akomeza avuga ko kuva umwana yavuka yamureze wenyine nta nkunga ya se kandi ikenewe akaba avuga ko ngo iyo amusabye kumufasha kurera umwana Ntakirutimana Dani avuga ko umwana atari uwe. Busandi Morin akaba atanze ikirego asaba ko urukiko rwakwemeza ko umwana uriya tutavuze amazina yakwandikwa kuri Ntakirutimana Dani na Busandi Morin akamwandikwaho mwirangamimerere ndetse hagategekwa indezo y'200,000 iby'amafaranga y'u Rwanda ya buri kwezi yabatangiye ishuri ndavuga ubwo kwiga agategekwa gutanga amafaranga y'ishuri. Ntakirutimana Dani yiregura avuga ko mu buryo bwo kwirinda imanza ndetse no kubahiriza uburenganzira bw'umwana Ntakirutimana Dani yemera ko umwana yakwandikwa mu buryo bukurikije amategeko. Mu buryo bukurikije amategeko hatiriwe hapimwa DNA igihe umwana yazagira imyaka y'ubukure nyuma agifite gushidikanya ku mwana agishidikanya ku mwana ko azaza agatanga ikirego ndutanga ikirego ubwo nyine Sese Morin ni mu gihe azabona ko Dani yabyanze cyo kwihakana umwana hatabaye gukora DNA hakabaho gufatwa DNA y'umwana akaba nifuza ko ikibazo cyarangirira mu bwumvikane bugizwemo n'uruhare n'urukiko
icyo bita mediation, bya bindi twavugaga mediation meeting. Ababuranye bombi baremeranwa ku mwana uri hararuguru ari uwa Ntakiruta Imana Dani na Busande Maureen, bityo bityo ko yakwandikwa mu irangamimerere. Urega avuga ko Ntakiruta Imana Dani atigeze amwiyandikishaho nka se umubyara, bityo akaba asaba urukiko ko rutegeka ko amwandikwaho mu irangamimerere yakomeza guhakana akazitabazwa hagapimwa DNA. Uwo ni nduri kubisaba Maureen, ariko Dani nanone nawe akavuga ati ariko njyewe umwana ndabyemera. Naba mukarumuna baramwemera. Komeza. Urega avuga ko indezo y'ibihumbi 200 asaba ku kwezi kubera ko afite akazi akora, ndetse ngo akaba anasaba ko no kugihe umwana azajya kwiga yazajya atanga amafaranga y'ishuri. Dani Ntakiruta Imana avuga ko indezo zisabwa ari umurengera, kandi hatirengagijwe ko Ntakiruta Imana Dani nta kazi igahoraho agira, kandi ari umwa n'undi mwana mukuru babyaranye na Busandi ahari aha indezo, nubwo ayibona nayo mu buryo bugoranye. Bisaba kuzabiganiraho n'ubuhuza bifashisha ko bwakorwa. Dani ubwo aha n'umucamanza wabazaga Dani amubaza ati se Dani mwavuze ko mushaka ubwumvikane uriteguye? Dani ati nditeguye. Uremera ko uriya mwana ari uwawe? Yego ndabyemera, ndanamwemera ko ari uwanjye, ndanemera ko yanyandikwaho. Hanyuma se ikijyanye n'indezo usabwa zasabwe zo urazivuga iki? Ndasaba ko izo ndezo zavanwaho nkafata umwana mukuru, hanyuma na mama we agafata umwana muto, twese tugafatanya inshingano zo kurera kubera nta kazi mfite gahoraho. Maureen urabivuga iki? Njyewe icyo nifuza nuko indezo yatanga zagumaho agafata n'umwana umwe mukuru, yaba atabishaka urubanza rugakomeza. Ariko ahangaha ntekereza ko kuri aka kantu Maureen yari ari kugorana, sibyo se? Ari kugorana te. Aha aravuga ati ndifuza ko umwana umwe danamufata nanjye nkaguma n'undi, noneho Dani akazajyamo ibihumbi 200 bya buri kwezi byo kurera umwana. Ariko ibihumbi 200 birarera ni make ni menshi? Ni make uretse wumvise. Dani indezo watanga ku mwana mukuru wakemera ko zigumaho? Oya, kuko nta kazi mfite gahoraho, ndumva najya mbona ibihumbi 30 by'amafaranga y'u Rwanda. Ibihumbi 30 ga? Ibihumbi 30 bitunga abana babiri. Bitunga abana babiri. Bitunga umwana umwe. Umuto umukuru? Umutoya. Umukuruze. Umukuru ari kwa mama we. Rero Emmy, njyewe ibi bintu maze kubona yuko ari ikibazo gikomeye. Icyambere aba bantu nta sezerano bafitanye. Ubushize mu rubanza rwakaswe hari amafaranga bari bemeye ko agomba kuzajya ibihumbi 50. Ibihumbi 50. Byaratanzwe ntibitangwa. Ntibitangwa. Barongeye baragenda baripfumbatanira, barongera babyara undi mwana. Kuri wa wundi wa mbere bongeye babyara wundi. Mureke mbabwire. Njyewe sinzi ni impamvu muri kuza mukazana ibibazo, yenda nuko wenda uyari umustari tumuzi. Ariko wa mugani nimba uyu muntu yemera ibi bintu byo gupima amaraso nabyo bigiye gutuma abantu benshi babirwaramo depression, kuko umugore arabyara umugabo ati he, ni nka kwa kundi bajya bavuga ngo hahirwa abapfu bapfiriye ngo mu mwami ngo umwuka ati he ngo bari hehe cyangwa baruhuke. Ahangaha biri gutera urwikekwe mu rugo, wahita utari kubunda uyu mwana nka kwa kundi ujya uvuga ati ariko ibi biryo hatari kubunda uyu mwana kumbona. Ubu rero hafite abatantine ngo bo mu biryogo ngo iyo basaza babo babyaye n'ahandi ngo baragenda bakagaragura abana ngo barebe ko matako ari ayabo ngo bakareba ngo yewe ngo rekada ngo ntakirimo.
ngo ndareba ngo amatako ngo ntahahuriye na yacu uyu mwana si uwacu ngo ndareba mano ibi bintu biraza kuza kubakoraho mwabantu aba bantu baraburanye bagiye kubu bamaze kuburana bumvikana ibihumbi 50 byo kujya tanga bamuciye ibihumbi 100 arangije aravuga ati rero ngiye mwabantu mwe aya mafaranga sinagira gute sinayabona ngiye bo nzajya mbona naya ngaya ibihumbi 50 nawe ifate ntago byatunga umwana mu mujyi wa Kigali ahubwo yakagize umuhate wo gushaka amafaranga akiyongera noneho banyagutsindwa aho kugira ngo agire umuhate wo gushaka amafaranga yo gutunga uriya mwana wa mbere ahubwo bagire umuhate mu gushyukwa aya seka aburetse baragenda barifumbatanira harashya barongera barabyara ye turabyemera umwana ni umugisha uwa mbere bara baramunaniwe birirwa bamuburanaho ariko nkubaze mukobwa wowe yego uri navuga yuko sinavuga kuri victim 100% kuko victim ni bari abana ariko nawe ufiteho agace gato kuba waburi victim niko muko ako ni victim gutariko ari mu kirego ari kurega none se kuba yarega we yarayobeye yuko agomba igihe cyose mufata nk'umu victim aya ibyo bya victim none se baryamana bose ni baryohewe kimwe nicyo kintu ndi kumva none se mukobwa uzi neza ibibazo byabayeho nubushize nuwa mbere abayeho kuri wa anuba buravuga yuko ibyo bihumbi 50 nta kintu na kimwe bigize none murava mu rubanza mumaze kudushyushya imitwe mwebwe mugiye gusasa amashuka muri yoroshe muri pfumbataniye muteranye inda ibibazo biraje uje kuvuga iki rero mureke mbabwize ukuri iki kirego mureke mbabwire banyako bacamanza mu birebere mu mirongo migari nuwa mbere arananiranye uwa kabiri bamushyizeho bajyanaye yego imana ishimwe ubwo yavutse akaba agejeje ku mwaka ariko se nimubabarire mumbwire ibibazo mufite bikemurwa no kujya guterana inda mukagaruka ibibazo bikavuka mukobwa niwe wagombaga kurinda izamu kurenza umunyezamu wo muri APR ukarinda izamu ukavuga uti ewana iyi ntayo ari buntere ariko kuno baryamaniraho we oya ibyo kuryamaniraho ntago ari ikibazo baryamaniraho ibyo ni ibyabo ni uburenganzira bwabo ariko rero mwirengera ingaruka zivuyemo nje nakanasabye ahubwo nk'urukiko rukadufasha rukadukiza akarindi k'aba bantu kuko ntibumva icya mbere bagombaga kubanza kwita ku mwana wa mbere nta bushobozi bafite bwo no kwita ku wa mbere bakubiseho uwa kabiri none se ubwo bizagenda gute ntaribi ubu uyu mugabo noneho araza guhakana abihereye hehe kubushize aheruka gutangaza yuko album yaguzwe miliyoni 300 aratangaza abikuye byaravuzwe ubwo byashyizwe hanze nande ariko ubundi mbaza uba bana ba Dani n'uyu ngo ni muri ni busandi nimba ari busandi ni buke busandi busandi uyu nibo bonyine bari kuvuka muri kino gihugu batari kubona indezo hari abandi bahari hari ikintu hari ibibazo mbona muri gutinza aba imanza mukaza kuburana imanza nk'izi ngizi z'abantu babaye ba nyirabayazana icya mbere nta uyu mugabo ntari bufungwe icyo cyumve aremera kurera icya kabiri munabahatiye ingingo atariko ku cy'urukiko rwanzuye yuko bigenda gutya mukongera mukajya gushyiraho n'umwana cyangwa ntabwo ibintu mba mbyumva rwose abantu baragiye bahuje urugwiro ariko se mbaze ko muba muri kwa sista umwaka umwe muza abakobwa babayeho muri uyu mujyi bareza abana kuva ku mwaka umwe no kuba bafite ingahe wowe suri igiki ku buryo igihe cyose mu manza igihe cyose mu manza muri gupfusha ubusa amafaranga ayaka ayakitaye ku bana muri kuyata ku bavoka icyo nacyo ni ikibazo ubunesha bunini bamara gukata urubanza bavuze bati urishyura yo ndarishyura ya ati nta kibazo muragenda mwipfumbatanire mwe mukubiseho uwa gatatu ikibazo cy'aba bantu rero mwakagiye ahubwo hari nk'abantu mwakagiye mubwira muti ibi ntibyongera nuko nyine iyo habaye ikibazo kiba kigomba gukemuka byanga byakunda ariko jyewe sinibaza impamvu uyu mukobwa ese kuki uvuga uruhande rw'umugabo urwawe ni uruhe umwaka umwe wonyine urakunaniye iyo ubona se ko ari ibibazo bizagorana ko imana njyewe ntago mba mbyumva ibi bintu rwose ntago biba byumvikana guhora mu manza izi manza zanyu zikerereza izindi
ibi byarabananiye kwiyandikisha ku mwana nimba byanze nimupime iyo DNA nimba nimba binagize gute nimwifata uko muri babiri ese ubundi ko muri babiri mwabyemeje mute mujya guterana amada mwaje mu rukiko mukabwira president w'urukiko tujya kuba president w'urukiko cyangwa president baje banteye induye umuntu yaneye cyangwa agiye ntabyo muba mwaje kusaba cyangwa ngo rero nibisajya biba nimukaze kutugora rwose tumaze ibi bintu hara namwe mudute umwaka umurashize urera umwana ubu ngubu nibwo wumva kunaniwe ariko danise nimba remezo n'uko batatanga nimba atayafite nta kazi afite erega muragenda mukabyara mugaterwa ninda n'abahungu badafite nako kazi kimuransetse wowe utewe n'umuganga abahungu tudafite akazi nitugomba gutera hano uburenganzira mubifitiye mana we uratera induzarira umwana udafite akazi rero mukobwa uzi neza yuko icyo washakaga ni kimwe irengera ingaruka zavuye muri ibyo washaka ubundi igihe uryamanye n'umuhungu bizi ko nta gakingirizo nacyo urakuramo ibintu bitatu urakuramo sida ukuremo imitezi ukuremo guterwa inda ku mugabo urakuramo gutera inda cyangwa andure sida cyangwa n'imitezi ibyo bintu rero nimubimenye muzajya mukora imibonano muzajya ibyo ntabwo ariho tugiye kwigishiriza hagakingiriza oya bagakoreshe buretse gatoya uretse no kugakoresha ibibazo bari bafitanye byabemeraga kuba ingabo bakingira kuko imanza bari bavuyemo zari gutuma bafata ingamba zo kutongera guterana amada none nimumbwire ubu tuzajya duhora dusoma ibibazo by'abantu bateranya amada ibyo bajya no guterana amada bataje ngo batubwire reka twumva abandi bantu ikintu babivugaho umwaka umwe urashize umugore nibwo agiye kwigira kasa mutwe agiye ku karubanda ngo agiye kubara ubwabe se